ndavuga ngo nawe watangiye urugendo rwawe even you started your journey umunsi wageraga mu nda ya mama from the time of your conception muri urwo rugendo sinzi aho uhuriye n'abambuzi don't know how you met ariko inkuru tumaze gusoma ni umugenzi wari mu nzira agenda uyu yavaga i Yerusalemu ajya i Yeriko ngo ageze ahantu mu nzira ahura n'abambuzi baramufata bamwambura ibyo yari afite byose igihe bateraga Mose babonaga inkoni zatandukanye inyanja itukura z'abafite igihe bateraga Mose babonaga ijambo azaba afite imbere ya Farawo ariko sinzi icyo babonaga ku buzima bwawe n'uyu mugabo wari mu rugendo abambuzi hari icyo babonye babonye icyo bamugabaho igitero baramufata baramukubita bamunyaga ibyo yari afite biramuturanye iwawe n'icyo abambuzi banyaze ku buzima bwawe uyu munsi ukambye agahanga ariko si byo data yaguhaye uhorana agahinda siko imana yaguhaye uhora uhubuka mu bintu siko imana yakuremye ibintu witwaramo si byo data yaguhaye kuko aravuze baravuga ngo nakumenye utaraba urusoro mu nda ya mama wawe ngo umwanzi yaje kwiba kwica no kurimbura ndababwiza ukuri abambuzi baje kwiba kwica no kurimbura ariko icyatumye umwana w'imana yerekanwa ni ukugira ngo babone ubugingo ndetse bwinshi bo baje kwica abambuzi baje kwiba kwica no kurimbura ariko hari umusamariya mwiza waje kugira ngo izo zenda gupfa zongere zibone ubuzima biri umuntu uri hafi ye ngo umutima urongera upeho amagara yawe arasubirana ubugingo bwe burongera busanwe bibiliya irambwira ngo umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba kwica no kurimbura gutemera ku kirwayi gusa munyemerere tujye mu byanditswe ndasoma ibyanditswe bikeya hanyuma tugiye gusenga natekereza ko turi bwandike ariko mbona umwanya utashobora kutwemerera dusome Isaya basomere Isaya iki cya mbere umurongo wa gatandatu Isaya aravuga ngo uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza ku mutwe nta hazima nothing is sound ahubwo ni inguma n'imibyimba n'ibisebe and welts and open sores munafushiremo ngo binuka that has stitching reka nsubiremo uhereye mu bworo bw'ikirenge from the sole of your foot ukageza mu mutwe at the top of your head nta hazima there is no soundness ahubwo ni inguma n'imibyimba n'ibisebe only wounds and welts and open sores unavuge ngo binuka that are stenching bitigeze gukandwa na cleansed cyangwa gupfukwa or bandaged na nubwo byabobejwe n'amavuta or soothed with olive oil impamvu byanutse the reason they could beautify nuko nta muntu wigeze abikanda no one could sew them na n'umuntu wigeze abipfuka no one could soothe them na n'umuntu wabyomoje amavuta not even soothed with oil reka nsome undi murongo umwe I read another verse bivuga ngo meaning dufite imana mu ijuru yomora have God in heaven who igikandamo and would soothe igipfuka and would bandage inomoza amavuta and would also cleanse with oil na klinike nimwe iri ku isi basha gupfuka igisebe cyo mu mutima cyangwa ibasha gukanda icyo mu mutima cyangwa ishobora no komora icyo mu mutima nasomaga bibiliya ngo nta muti unariho uretse imana yonyine ibasha gukora beni mbwira umuntu ngo imana yonyine ibasha gukora beni igikora hano abaganga badashobora gukora igikanda neza ikavanamo amashyira igipfuka igibobezaho amavuta somera Luka 10:26
Luke 10:26. Turageza kuri mirongo reka ino sa dusomere atugeza kuri 35. Nawe aramubaza ati byanditswe bite mu mategeko icyo uyasomamo ni iki aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose somera 30 Yesu aramusubiza ati hariho umuntu wavaga i Yerusalemu hariho umuntu wari mu rugendo ava i Yerusalemu amanuka i Yeriko aramanuka ajya i Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi ageze mu nzira agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga asigaje hato agapfa Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera amubonye araberekera arakomeza n'umurewi ahageze nawe abigenza atyo abo amubonye arakikira arigendera ariko umusamariya wari mu rugendo ngirira umuntu ngo hari umusamariya waje mu rugendo ariko mwira umuntu ngo hari umusamariya waje mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amupfuka inguma amwomoza amavuta ya elayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza bukeye bwaho yenda idenariyo ebyiri aziha nyir'icumbi ati umurwaze kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse Yesu abaha umugisha ndashaka mbwiriza akanya gato dusenge Bibiliya the Bible ibyanditswe byinshi dusoma bitwereka Imana yomora vuga ngo Imana yomora God who bandages. Zaburi ya 23. Psalms 23. Bibiliya ivuga ngo nisubize intege mu bugingo pano mu magufwa. He restores iyo umutima washwanyaguritse uratenebuka. The soul is crushed and will lose way. Bibiliya nasomaga abantu benshi babivuzeho ndavuga abanditsi muri Bibiliya Bible scholar writers umwe yaravuze ngo one of them say ngo umutima waguye isari for a heart that is faint muri Zaburi 107:5 ngo nicwa n'inzara n'inyota as a guest hunger and bicwa n'inzara n'inyota imitima igwe isari their hearts got faint Jeremiah we avuga mu yandi magambo he uses another language aravuga ku Uwiteka nyiza Lord nyizuiteka nzabona gukira ndokora nzarokoka kuko ari wowe shimwe ryanje yubu wabivuga ukunda aravuga ngo ahubwo umubiri we ugira uburibwe kandi umutima wo muri we uramugongesha warahondaguwe uyu wasaburi waravuga ngo The psalmist says Daudi ni wavuze ngo usubize intege mu bugingo wa mutima wagonye wakubiswe the same soul that was stricken Uwiteka yongera agasubiza mu intege that would restore some strength yongera agasubiza mu intege give it strength iyo ngomeza ugasoma bibilia you read the bible as well ubona imana ikiza who is healed Zaburi avuga ngo akiza abafite imiti imenetse he heals the contrite abonga b'imitima ya menetse araza akabakiza vuga ngo arabakiza Zaburi 147 avuga ngo akiza abafite imitima imenetse ku murongo wa 3 ngo fuka inguma z'imibabaro yabo
akiza imitima imenetse agapfuka inguma y'imibabaro yabo. Bwira umuntu uri imbere y'umugabo uzi gukiza inguma, uri imbere y'Imana izi gupfuka ibisebe by'imbere, uri imbere y'Imana igisubiza intege muri wa mutima warangiye. Uyu munsi ndashaka kuvuga aya magambo hanyuma tukajya gusenga. Hosea yaravuze ngo nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari wowe wadukomerekeje kandi niwe uzadukiza, niwe wadukubise kandi niwe uzatwungura. Mu bintu bimwe Bibiliya nasoma ibyanditswe byinshi bivuga ku Mana yomora, bwira ngo Imana yomora. Sinzi aho wahuriye n'ikibazo, ariko mu kanya tumaze gusoma inkuru, Bibiliya ivuga ku nkuru y'umugabo w'umugenzi wari uvuye i Yerusalemu agiye Yeriko. Bibiliya ntabwo ivuga ahantu yahuriye n'ikibazo, ariko ivuga ngo yari mu rugendo. Kuva winjira mu nda ya mama watangiye urugendo rwa hano ku isi, ruzarangirira iwabo wa bose cyangwa Yesu aje gutwara itorero. Navuga ngo nawe watangiye urugendo rwawe umunsi wageraga mu nda ya mama. Muri urwo rugendo sinzi aho uhuriye n'abambuzi, ariko inkuru tumaze gusoma ni umugenzi wari mu nzira agenda. Uyu we yavaga i Yerusalemu ajya i Yeriko ngo ageze ahantu mu nzira ahura n'abambuzi, baramufata bamwambura ibyo yari afite byose. Ndatangara cyane iyo nsoma Bibiliya, ariko uyu muntu yari afite ibiki? Hari ibintu yari yitwaje abambuzi bashakaga, ariko uyu mugabo yazize iki? Hari ibintu yari afite yahawe cyangwa yari atunze abambuzi babonaga adakwiriye kubitunga? Bibiliya ivuga ngo baramufata bamukuraho ibyo yari afite byose, barangije baramukubita bamusiga asigaje hapo ngo apfe. Sinzi mukundwa uri muri aya materaniro, navuze ngo urugendo rwatangiriye mu nda ya mama. Sinzi aho abambuzi bagutereye, ariko bagutera hari icyo babonaga. Igihe bateraga Mose babonaga inkoni zatandukanye inyanja itukura z'abafite, igihe bateraga Mose babonaga ijambo azabafite imbere ya Farawo, ariko sinzi icyo babonaga ku buzima bwawe. N'uyu mugabo wari mu rugendo abambuzi hari icyo babonye icyo bamugabaho igitero, baramufata baramukubita bamunyaga ibyo yari afite. Bwira muturanyi wawe n'icyo abambuzi banyaze ku buzima bwawe. Uyu munsi ukambye agahanga, ariko sibyo Data yaguhaye. Uhorana agahinda, siko Imana yaguhaye. Uhora uhubuka mu bintu, siko Imana yakuremye. Ibintu witwaramo sibyo Data yaguhaye, kuko aravuze ngo, aravuga ngo nakumenye utaraba urusoro mu nda ya mama wawe, kandi nakuremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Hari ikintu wahawe, wari wararambiwe guseka neza, kuvuga neza, guhumuriza, gukomeza, gutabara, gushyigikira abandi. Ariko sinzi aho abambuzi bahuriye nawe. Uyu mugenzi yahuye n'abambuzi. Bwira mushuti, bwira muturanyi wanjye, nta kibazo ko nahuye n'abambuzi, ariko Imana ishimwe hari umusamariya mwiza. Mubwire ngo Imana ishimwe hari umusamariya mwiza. Uyu mugabo yari mu rugendo, uyu mugabo yari mu rugendo, hari ibyo yari yikoreye. Yabonaga ejo he hazaba heza, yabonaga agaburira imfubyi, yabonaga akomeza abababaye. Hari ibintu yari afite, kandi ntabwo yari azi abambuzi bamutegereje mu nzira, ariko hari ahantu abambuzi bari bari. Bamwe abambuzi babasanze bakiri mu nzu, bakiri mu nda za ba mama. Abandi babasanze ari imija bateruye, abandi babasanze batangiye gukambakamba, abandi babasanze batangiye ishuri, abandi babasanze bari muri segonderi, abandi babasanze batangiye gukunda. Ariko abambuzi baramufata. Nashaka kubwira umuntu uri hano, sinzi uburyo ba
bagukubisemo sinzi uburyo wanze ubuzima ukazinukwa ariko ndashima imana ko wasanze umusamariya mwiza ari we yesu w'i nazareti umugabo utajya ubura uko abigenza umugabo ubasha kumura agakiza umugabo wazanye amavuta aravuga muri mu gitabo cyo byakozwe n'intumwa no mu kumwuka kuko imana yamusutseho umwuka kugira ngo agende agirira neza ngo satana atwaze igitugu vuga ngo ari hano yasigiwe komora ari hano kandi amaze guhaguruka umutwe w'ingabo ubasha komora abandi bakabaho kandi ejo nawe uzajya mu rutonde rw'abomora abandi bakomeretse ntabwo mvuga nk'ujugunya amagambo ndabizi ko uyu munsi data gukoraho ejo nawe uzatabara abandi data ari bukomore kugira ngo utangire uruhura abandi reka mvuge kuri iyi nkuru uyu mugabo yari mu rugendo uyu mugabo yari mu rugendo yavaga i Yerusalemu agiye ariko ageze ahantu ahura n'abambuzi baramufata bamwambura urukundo yari afite bamukuraho impuhwe yari afite n'imbabazi bamukuraho kwihangana yari afite bamukuraho ubutunzi yari afite bahumye iyerekwa yari afite baramukubita bamusiga asigaje hato hatungwa shortly dead bakundwa yari asigaje hato brothers was almost dead ababaye nabindi byiringiro byo kubaho bamwe basigaye banywa urubyiru umuji abandi bakanywa kokayine abandi baba indaya abandi babaye ibyihebe byo kuri iyi si abandi nta kibi bakanga iyo acyataragutuka nta kimukanga yagukubita yagusomera akakwandagaza ariko ntacyo agikangwa basigaje hato ngo bapfe hato ngo halfway to die bibiri avuga ngo nuko mutangiraza and then a priest came amuciho arikomereza he passed by n'umusamari pardon n'umulewi nawe nawe uhageze nawe arabererekeye ari ikinyahorage bibiri ambwira ngo haza umusamariya bibiri ambwira ngo haza umusamariya ariko umwuka we yaramfashe mvuge ku musamariya mvuge ngo haje umusamariya bibiri avuga ngo kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye utanga umwana w'ikinege kugira ngo umuntu wese uzamwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo bibiri kavuga mu bice cumi bya Yohana umurongo wa cumi ngo umwanzi yaje kwiba kwica no kurimbura ndababwiza ukuri abambuzi baje kwiba kwica no kurimbura ariko icyatumye umwana w'imana yerekanwa ni ukugira ngo babone ubugingo ndetse bwinshi bo baje kwica abambuzi baje kwiba kwica no kurimbura ariko hari umusamariya mwiza waje kugira ngo izo zenda gupfa zongere zibone ubuzima biri umuntu uri hafi ye ngo umutima urongere upeho amagara yawe arasubirana ubugingo bwe burongera busanwe bibiri irambwira ngo umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba kwica no kurimbura ariko jyeweho yesu aravuga ngo ariko jyeweho nazanwe no kugira ngo zibone ibyo batakaje zisubirane icyo bambuwe zongere basubizwe ubuzima ndavugana n'umuntu muri aya materaniro ndavugana n'umukobwa n'umupapa ndavugana n'umusore n'umumama muri hano hanakindi cyazanye yesu ni ukugira ngo akore hahandi ni ukugira ngo akore hahandi uyu mugoroba ndabizi arakora hahandi arafata hahandi arasubiranya hahandi arakanda bya bindi na ya mashyira arasohokayo oh haleluya najya akererwa niyo yaje hatakira amaraso byabaye umweru ari amashyira n'imisonga azi kuyakanda neza azi kubikanda neza azi kuvana y'amashyira neza azi komora neza azi kubikora neza kandi afite amavuta yomoza oh haleluya torero oh haleluya torero
uyu munsi nifuza kubona umuntu uri kugera ku birenge bye agakorwaho agasanwa akomorwa agahaguruka agatangira agatabara ababaye muri iyi si umva torora impamvu mvuga aya magambo isi mureba yuzuyemo abakomeye bakomeretse tubona abantu bakomeye hanze mu makoti ariko icyagukumva amarira yabo ariko biragatsindwa kuva kuba wicaye imbere ya yesu ugitemba amashyira n'amarira ugitemba amaraso y'imbere umutima uri mu mwanya bakiriramo uri mu mwanya bomorerwamo kugira ngo usohore ugusohoke ujye komora abandi bababaye uri mu mwanya wo gutunganywa no gutegurwa kugira ngo usohoke ujye komora abababaye nta mukristo wahamagariwe gushyushya intebe uri hano kwakira amavuta kugira ngo ujye komora abasigaye hanze uri hano gukira ukambara amavuta ukambara ubuntu ukajya gutabara ababariye hanze ndashya kubwira ngo nanguri hano nanguriye hano gukomeza kurira nanguriye hano gutaka no kubabara uri hano mu ivuriro rya kirisito bibiliya yanjye irambwira ubusamariya mwiza mugezeho ubusamariya mwiza mugezeho aramanuka ava ku ndogobe ye aramusanga atangira amwomora amwomoza vino amwomoza vino n'amavuta ya elayo apfuka inguma ze arangije aramuterura amuzana mu nzu y'icyuma wari uzi ko itora ari inzu y'icyuma hano ni mu nzu y'icyuma duhita mu nzu y'icyuma duhita mu ivuriro duhita muri vesitiyere mu rwambariro duhita mu kigo cy'imyitozo yo mu mwuka duhita mu rusengero ngo nuko aramuterura amujyana amugeza mu nzu ye mu nzu y'abashyitsi ngo amugejejeyo abwira nyiriyo abwira nyiriyo nzu muri iyo hoteli ariko ndatangara amushyira muri iyo hoteli yishyura iminsi azamaramo arangije aravuga ngo ibyo uzamugaburira n'ibyo uzakomeza kumuvuza ndabyishyuye ibirenze kuri n'ingaruka nzayishyura ndashya kubwira umuntu uri hano yesu yarishyuye gukire yesu yishyuriye ngo wicare mu nzu y'imana yesu yakwishyuriye kugira ngo ube hano usanwe utunganywe wambikwe uhaguruke utangire uko yesu yarabyishyuye ubwo uko yavuze ngo namwe muzabikora n'ingaruka nzabagororera hari ingororano dutegereje bwira umuntu uri hafi yawe ni igihe kirageze cyo gusohoka mu rutonde rw'abarwayi ukajya mu rutonde ngo bareberere abarwayi kugira ngo yesu nagaruka na uzabona ingororano ariko nukomeza kwitwa umurwayi abandi bazagororerwa ntibagukurikiye sinzi ibyo mvuga kunyumva nukomeza kwicara abandi bazagororerwa ariko nuhaguruka ugakira nawe uzabona ku ngororano nyeganyeze uri hafi ntabwo bikigezweho mu rusengero kuba mu rutonde rw'abataka batone karabarira kugira ngo nabwo nyiri mu rutonde rw'abatone karabarira ninjire mu rutonde rw'abakira bakambara amavuta bakajya komora bagitone kandi negereje ingororano z'umwami mvuga ngo negereje ingororano z'umwami hari abantu bazagororerwa ntabwo umurwayi azagororerwa ahubwo yarishyuriwe ikibazo ni uko agwaye diyabete gusa ariko muri aya mavuta n'umuti ukiza diyabete urahari hari umuntu utanyumvishije mujye igisembe kitajya gikira for a wound that never gets healed igisebe cy'umuntu urwaye diyabete it's a wound for a diabetic patient ntabwo wanyumve bariza muturanyi wanyu ask your neighbor
amaraso Yesu Kristo yakugezemo the blood of Jesus came to you afite imbaraga menagura imbaraga za diabete power to overcome diabetes kuki witirira diabete itakurimo why do you have diabetes harimo amaraso ya Yesu abwire umuntu ngo harimo amaraso ya Yesu abwire umuntu ngo harimo amaraso ya Yesu there is the blood of Jesus najikomere kidakiri imbere ya Kristo najikomere kimbere mugire ngo muturanye wanje rekeraho kuvuga ngo nakomeretse nasitaye natonekaye iki ni igihe cyo gukira no kurabagirana no kwegera Yesu no gutagarara kugira ngo uzagabane ingororano vuga ngo ni igihe cyo kujya mu rutonde rw'abazagororerwa ndasenga Imana nyuma y'aya mateka ngo muri Mount Olive so that in Mount Olive yibuze 80 kwijanga 90 cyangwa 100 kwijana ba or 100% yabantu bazabona ingororano zo kuba people who shall receive the reward nasha kumba mbarizo umuntu ese waba warageze mu bitaro urabizi ko wahageze do you know that you are already in the hospital waba wizera ko Yesu yishyuye byose you believe Jesus paid for everything waba wizera ko ariwe musamaria mwiza utajya cyaho Samaritan who never passes waba wizera ko uyu munsi ari bukore hahandi something on you ndamuzi uyu mwami mvuga I know this man I'm talking about njabwira abantu harabantu bango I normally tell people pastor wacu ngo aroroshe our pastor is easy ngo ugabo witonda he's a prudent man ngo uvuga neza who speaks modestly yuza kumenya ko ari indi made if you know that he was someone made in he's made in ariko Jeff he is utarahura na Yesu if you have not met Jesus atarakandi bibyi when he had not banded wabona amafoto y'abantu babiri atandukanye could find two versions bene mabajyaga bambaza ngo ariko tukene tufite amatsiko yo kuzabona umugore uzasha his siblings could ask me we are nangu wacha kubona ko nzashaka mwiza cyane uzabasha kwihanganira but the one who will bear bari hano nangu mbakabiri they are here I'm not exaggerating for them naganiriye ejo bundi Benjamin last time I Nadia bona Nadia had to distance me bamwe bahari imitima yamanutse Yesu yakoze ukundi there are hearts that Jesus nango yariyo they were not the same nango yariyo it was not the real one nango yabashakwegera Yesu he could not approach Jesus yari gagaye cyane it was very stiff yari watsibikuta byinshi edashobora kumeneka ariko njya nkunda Yesu yakoze Jesus whenever he operates ndabizi uyu munsi aragira umuntu akora and not today he's going to touch someone ndabizi ndi gushusha inkuru ndabizi ari umuntu ari bukora he's going to touch someone sinzi bagirwa umunsi yankoze not forget the day he operated nari mu rusengero narakije I was in a church saved nicyara hariya ku muryango aho bita byose byose birashubuka I could see it by the gate at the door of the church yenge kimwe kiri mu rusengero ikindi kiri hafi y'urugi the church and the other vuga ngo hafi y'urugi near the door munsi umwe nsenga ndi mu rugo one day I was praying at home ngira Imana I told God anasomaga icyanditswe I was reading a verse actually nari mfite imihango y'idini yuzuye I was nabanza gusoma ibyanditswe I could read the verse ngasenga I could pray hanyuma nkaryama and I could sleep none mfite bibilia yange gurutse soma I had my bible reading ndi gusoma numva ijwi rivugira hano ngo now so reading I had a voice now. Even you now uri mu nzira yo kurimbuka now even you on your way to perdition ngira ubwoba I was nikubita hasi ndatangira ndabwo mana wambwiye kumbabariye mana wambwiye kumbabariye ibambwira ngo hindura icyo gitima cyawe mero gitange mana wakihinduye mana wankozeho iminsi itatu niriza n'amasengesho nigeze mpanga nayatangiye saa mbiri za nijoro kubera iryo jwi nashaka kumva ko Imana imbabariye bakundwa nyuma y'iminsi Imana ngoramo akazi ndi genyine mu cyumba cyane. Imana ikora ku mutima wanjye kuko nari namwihaye. Because I had surrendered to him. Mu buzima bwanjye munsi papa yapfaga. The day my father died. Nabwiye mama. I told my mom. Ndavuga marira arangiye. You see my tears are gone.
nubwo wanapfa ubungubu nayo nakongera kubona kandi ibyo navugaga na ngo nakabyaga kwari kuko ibintu nakoraga igihe cyose nago byareshyaga n'imyaka yanjye kuko nta muntu wari ukindimo sinshaka kujya mu mateka yanjye cyane sinumvaga umuntu w'umugaburira iyo wariraga nakwitaga ikigoryi umuntu w'umugaburira a man who is crying no no muri umunsi yari masengesho itatu in the course of the 3 days of fasting imana inkoramo akazi god operated imenagura umutima wanjye he crushed my heart na muntu narindi kumwe nawe no one was with me na pastor waruhari not even a pastor was na muntu utinze mu rusengero waruhari no one this nari jenyine mu cyumba it was I in the room imbaraga zimanukira muri icyo cyumba ndatitira ndatitira amaboko arababara ndavunagurika ndaturika ndarira iminsi ko yari iminsi ibiri yanyuma irangiza koze ijoro ry'umunsi wa mbere n'indi yasiga ndarira nzana ibimyira ndarira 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 nongera ndarira uzi impamvu abantu benshi batanuzura umwuka hano ni ibiti ku munsi wa gatatu imani ma urya cyanzwe nasomaga cyo muri Hosea gatanda ngisomye ndaruhuka when I read it I was relieved kubera ko nasomaga bibiliya mu buryo bwa bundi mwebwe nango murimo nagiraga gutyo the other traditional way mu bugoryi bwanjye imana irano in my foolishness I could do it noneho then ariko nyigo kandi numva n'Imana ivuganye nanjye it was God none nshubijeho bibiliya mbura ko nakisomye I failed even to remind nango bira babaho mwebwe mwatangiye gusoma bibiliya neza haleluya maybe before you read the bible earlier kuwa gatano on Friday kubera ko umutima wari wakize haraba no bice hano nabakozi b'Imana sitting here they are servants of God igikomere kikubuza kwinjira mu gambi uhora wikanga ugenzura nibiri mu gisha wawe actually vigilating even your blessings uhora wirinda gukora makosa kandi uri umuntu uzayakora yewe jefunda cya yakora still doing mistakes mu Faransa yaravuze ngo lererete imana for an error is for human no ushaka kutazakora makosa bamarayika kandi hano kwishi turimo abantu nango turimo abama no muri ritore niyo mpamvu no muturanye we ni musoka we hajyobora gukandagira ino igakomereka kuko numu kandi rimwe narimo kabikora tabigendere kuko makosa ni kimuntu none hari abantu banze kujya muri worship kuko batabyina neza ngo nibakomeretsa abantu abandi banze kujya mu binginzi kubera ko imunje ariko uvuga ngo imunje nje nyinshi ariko uvuga imunje nje nyinshi abamwe banze batinya no kuza kuri akatuti kandi imana bamwe irabashaka kuza gukorera imana na hano imbere ariko kubera imunje nje nyinshi baratinya kuzaboneka hwikosa ndavuze uyu munsi urumva igikomere ni gitindi kikubuza no gusoza umugambi imana yakuremeye vuga ngo ni amahitamo yo gucira ugomba gucira mu izina bwira umuntu ngo ugomba gucira mu izina bwira umuntu ngo ugomba gucira mu izina ni gitindi niko abantu bavuga ibindi bintu byose ni gitindi vuga ngo ugomba kugicira iyo chikubera barriere chikubuza kugera kuri bye chikubuza gusabana chikubuza kwishima chikubuza gutegura chikubuza gutekereza neza chikubuza kuruhuka hari abantu barushe batikoreye ariko ndashima Imana blessed the Lord kuko tari umusamariya mwiza that was a good Samaritan umunsi wa gatatu shoje amasengesho after finishing by the prayer umunsi njya muri vego kuko nari nsanzwe njya mu rusenge nicaye overnight as I used to waruyoboye amateraniro umunsi muri oveye umukara mubwira ngo uriya mugabo ni uri butubwirize that is the man who yefutazi guhuza cyanditswe n'ikindi me who doesn't know how to bring together arazanye cyaruhana arambwira ngo umukara arambwira ngo ratwigishe now they are getting confused I ndambwira oya said no maze kumubwira ijwi arambwira ngo kucyo hakanye and I said this he said why did aragaruka ravanga erga umuka yambwiye ngo ni wowe uri buyobore uri bwigishe
aragaruka bwa gatatu avuga ngo reka mbwize uko ni wowe uri buri for sure it's you who will teach ngeze aho kubona abona umugabo atitirije now since the man was gusoma icyanditswe kimwe I had to read one nabumbuye bibiliya I said the whole of the Bible. Numbire sinigeze negura nko nateguye. I never prepared the way I did. Nasomye umurongo umwe wa Bibiliya. I could only read about. Nkuvugamo amagambo abaritse. Actually. Suka umutima wanjye. I poured my heart out. Itoro ryose gikubita hasi sinari ubuvuga buto. Bwari ubwa mbere mbumbura Bibiliya imbere y'abantu. Abantu bakubita hasi baraboroga. Habaho gukira no kubohoka gukomeye. Bantu b'Imana. Nangu imana igutegereje humwe biba ngo murinde imitima yanyu kuko ari wakuturuka iby'ubugingo iyo umutima wakize utangira kurekura ubuzima biraga ngo umutima niho havamo ibibi byose ibyinjirana ibihumanya ahubwo bisohoka nibyo byangiza iyo watunganije umutima ugaturwamo na mwuka wera mashira n'imisonga bigasohoka usigara ubeshaho abantu uwumvishije icyo uvuze arakomera uwumvishe ubuhamya bwawe arakira uwumvishije icyo uvuga abaho bene data mbwira tubesheje uko tungana hano uburyo twaburaho twicaza abantu ariko iyo abantu bakomeretse babona amakosa akorerwa hari iwacu uzahitondere just be careful at home ndasaba imana ngo itwomorere imiti I pray God to heal us ndasaba imana ngo itwomorere imiti I pray him to give us bwira umuntu ngo umusamariya mwiza ari mu rusengero ubu good samaritan is in the house mubwire ngo umusamariya mwiza ari hano a good samaritan is in the house bwira umuntu uri hano ngo umusamariya mwiza yageze hano a good samaritan has already come kandi arabishaka kubikora and he's willing to do so hari ibintu bitatu y'umusamariya mwiza yahaye there are things that happen when a good samaritan unagomba gukora that you must do icyambere ugomba kwemera amateka yuko uva maraso ukamwemera akagukora vuga ngo kwemera amateka yawe just acknowledge your blood vuga ngo gucira umurenza aho umunyarwanda avuga ngo mbika munda someone would say I keep inside irindi umurenza aho ugira gute umurenza aho aha komeza ikindi icyo ni kinyarwanda that is kinyarwanda bikubwira ariko nta kindi mbarimo misha umu ariko ko mutamfasha ayo mazina those names go on na wundi se wamfasha inosa uhisha munda imbwa n'imwiva ariko na ariko na wundi ufite na mazina yacu ya hano mu gihugu ariko na wundi uzirinde ariko na wundi uze mbarimo na irindi kana nzabakurana batanze ariko nza urona namazi nayo bikomera ukuntu these are names after wounds kana shima ko batwemera kuyahindura since they allow us to change them muri bibilia in the bible Abusalom yabwiye mushikiwe Tamari arambwira ngo say to Tamar ngo nuko ihorere mwene mama wicececere cry not my sister yirengeje hivyo mfasha ngo ihorere icececere keep quiet no mwiteho don't care about it kandi yarabyitayeho yapfuye ko yashoje yishe mwene se because he had killed ariko uzuko yavuze ngo mwihorere said leave him hisha munda just hide niba bona marira yawe don't see iyo ushaka gukira urayazana iyo kuyabwira Yesu bidahagije wegera umuntu w'Imana ugasuka umutima wawe a person of God and you pour out your heart inzira imwe yo gukira no kutabibika no kwemera ko bisohoka abantu benshi babayeho barefula bakangana kubitekerezaho kandi ibyo wangabiri muri subconscious uzuko bigenda gicaye mu kirahure hasi ariko reka amazi ameneke wa mwanda waruri hasi urazamuka umuntu akavangirwa kuva ngo uyu nguyu niwe narinzi bwira umuntu ngo ugomba kuvanamo umwanda uri hasi mu kirahure umena that is in the grass and the pour ngo ndawumena I must remove that down ndawusuka kubirenge by'umwami hari umutamu nkunda mu byanditswe wabikoze nifuza ko tumusoma muri Marko Mark oh muka wera Holy Spirit pardon Luka 37:7
umurongo waho wa 38 pardon 7:38 kugira ngo nihute 7:38 ahagarara inyuma inyuma ye hafi y'ibirenge bye arira uyu mugore yari afite ibikomere byo mu buraya bibiri itakubwira ngo ibirange atangira kumutonga kumutonyangiriza amarira ku birenge aravuga ngo ibyo nahishe ndabisuka kuri ibi birenge abihanaguza umusatsi we arangije ahanaguza ibirenge by'umwami asoma ibirenge bye asoma ibirenge bye abisiga ayo mavuta abisiga ayo mavuta azana umutima usuka ku birenge bya Kristo ndashaka kubwira ngo Yesu ari hano kandi nangu ukeneye kubibwira abantu ushobora kubimusukira byose ibyo byari bishaririye ibyo byakuryaga ibyo byakunaniye ibyo wananiye kwihanganira ibyo wahisha abandi wabisukira Yesu uyu mugoroba ukabimusigira ugasohoka hano wemye bya bindi waburiye izina wabimusukira ra ugasohoka hano wemye bya bindi byari bigukomereye wabimusukira oh no ariko bahari umuntu dusoma uyu mugore ari inambwe ya kabiri the step 2 uvuga ngo inambwe ya kabiri step 2 ibushaka gukira when you want to get healed ugomba kwemera you must kwakira urukundo rw'umwami to receive the love of hamwe nibyakubayeho the things that ndashakubwira ngo Imana iragukunda cyane God loves you most bikavuga ngo kubakunda Imana ibyo waciyemo bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza nyemera wakira urukundo rw'Imana igiciro Yesu yaragitanze Imana yaradukunze itanga Yesu kugira ngo we nanjye dukire twomorwe dusanwe tunezerwe twishime iyo utarakira urukundo ntushobora gukira icyakane ugomba kwemera yuko uko Yesu yari ahari uyu munsi nikomeze ngo akore akazi umutima vuga ngo birashoboka gukira uko Yesu suyarari n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora icyakane ugomba kubabarira you must forgive urababarira mu buryo butatu forgive in three ways ugomba kubabarira abagukomerekeje forgive those who hurt you kuko nano nugomba no kwibabarira mukuba iyo babari bawibabarira you forgive because you are forgiving yourself utababarira nuku and forgiveness no gushindura umutima we mabusu ipaki yabana ufashe urutonde rw'abaguhe mukiye bose ukabashira muri uwo mutima wawe nango amara imyaka 10 iri imbere utarapfa cannot have 10 years before you die sinzi ko banyuvishije I don't know what they got this vuga ngo ugomba kubabarira you must forgive kugira ngo nawe witabare so that you help yourself kubabarira so to forgive ni bibahindura kubabeze doesn't change them to be kubabarira so to forgive ni ubasi ni ngo bibasiga ubwiza doesn't make them kubabarira no kwitabara is to help yourself vuga ngo kubabarira no kwitabara forgive is to help yourself na Kristo yababariye uvuga ngo nzababarira pastor uravuga ko worohewe yababariye imisumari kiri mu biganza yababariye amaraso akiva mu rubavu ariko ko yarazi ko ari umuti uvuga ngo yarababariye forgive ugomba kubabarira bakugiriye nabi you must forgive those who hurt ugomba kwibabarira you must even forgive yourself uvuga ngo nanjye ndibabarira say I forgive myself vuga kwibabarira bekeraho kwikira imanza nije wabiteye iyo nakora biriya nibyajya kumbaho biriya byose namakosa yanjye ukabaho utibabarira vuga ngo uyu munsi ndasohoka hano nibabari ugomba kwiyunga na ubwawe uyu munsi kwibabarira to forgive yourself icya nyuma the last thing ko tugiye gusenga we about to pray ndashaka ko dusenga for I want to pray icyanyuma the last thing icyanyuma the last thing no kwemera is to ukamwiha wese to give yourself to him ukamwiyegurira wese surrender the whole of ukamuhanga amaso wenyine you fix your eyes mwanditsi wa zaburi aravuga ngo the psalmist says mbese gutabarwa kwacu kwatwabaye where does my help come from aravuga ngo gutabarwa kwacu my help
guturuka ku Uwiteka. Gutabara kwawe, gutabarwa kwacyo, gutabarwa kwawe, gutabarwa k'umutima wawe kuramanuka kuva ku uyu mwana. Na numwe wamutabaje wasigaye uko yari ameze, nangwa uri busigare ukumeze. Ndabizi uyu mugoroba hari umuntu uri bukire. Impamvu yo gukira ni iyo udakize umutima ubika isazi. Igisebe cyose kidakize gihora gitumukamo amasazi, nangwa abadayimoni bakuvaho. Iyo wakize abasazi aburaho ahagarara ku buzima bwawe. Muzi impamvu y'ibitero by'abadayimoni bidashira, akenshi bihagaze ku bikomere by'umutima. Ariko ndavugana n'umuntu vuga ngo uyu munsi ari amavuta ari butembera ahantu abaganga batigeze bagera, ari butembera ahantu inama z'abantu zitaragera. Aya mavuta y'umwuka wera atemba umutima wawe, nangwa uri bwongere kuba vulnerable muri iyi si. Uravamo umukozi w'Imana uruhu abandi. Ndabona abakozi b'Imana imbere yanjye, ndabona abakozi b'Imana imbere yanjye. Reka mbabwire nsoza kuri uyu murongo hanyuma dusenge. Nashaka ko mama Huda atanga ubuhamya. Yararuci yarari muri byinshi, yiriwe yirukanka ariko umusomera uyu murongo Isaya 33:26 wonyine. Umwezi w'ukwezi uzamera umucyo w'izuba, kandi umucyo w'izuba uzongerwa karindwi, uhane n'umucyo w'iminsi irindwi, ubwo Uwiteka azapfuka ibisebe by'abantu. Ndasubiramo. Umwezi w'ukwezi uzamera nk'umucyo w'izuba, kandi umucyo w'izuba uzongerwa karindwi, uhwane n'umucyo w'iminsi irindwi, ubwo Uwiteka azapfuka ibisebe by'abantu be, akavura inguma zabo. Umucyo wabo uzikuba, umucyo wabo uzikuba. Ndabona umucyo, musore n'umukobwa uri hano, wikuba. Ndabona kurabagirana, kwishya maso habara. Ndabona umucyo w'umunezero, ndabona umucyo w'ubwiza bw'Imana. Igisebe cyapfutwe, inguma zapfutwe, ibisebe by'abantu bawe byavuwe, inguma zavuwe, ibisebe bigapfukwa. Umucyo w'Imana urikuba karindwi, igikundiro cye kikuba karindwi, ubwiza bwe bwikuba karindwi, ubwiza bwe bwikuba karindwi, umucyo wikuba karindwi. Hari abantu babare mvuga icyo nyangu ndakubaza abantu ngo kanaka ndamwanga. I hate some. You ask him or her, why did you simbis? Say, I don't know. Ese yagutwaye iki? What did he simbis do to you? I don't know. Ese umuzizi iki? So why are you after nanje simbis gusa simwama? I don't know. Simukunda. I don't. Umwangira iki? I don't love him. Why do you hate him? Mbona nta gikundiro afite. I see him or her not becomingness. None yaba umusirima ngo ni antipathic. When he's civilized, when you say I'm antipathic. Yaba umusirima. Ni antipathic. Civilized one will say just antipathic. This is antipathic and ibivuga iki? So what does it call? Ngereka pastor sins. You see, I don't know. He's not beautiful. Se wachiburiye ngo ndagishaka ngachimura. I look for it. Muyandi magambo mucho wo muntu waraji. The light of that person. Muyandi magambo ibisebe byajemo mashira. For the wounds of past. Aranukirwa nangwazi ukuntu abyita. He doesn't know how to call it. Ariko Imana imaze gupfuka ibisebe, ikavura inguma. Bibiliya ivuga ngo umucyo wawe uzikuba karindwi, uzahwana n'umucyo w'iminsi irindwi. Fata amazuba y'iminsi irindwi ukayashyiraho amakarasi ku munsi umwe, uko byaba bimeze. Uva umucyo w'iminsi irindwi, iminsi irindwi yose umucyo ukifatanyiriza hamwe kurasira mu maso h'umuntu. Buri muntu wese no mu mwijima arakubona. Nubwo isi yacyura umwijima uragaragara, nubwo abandi bose bataboneka uraboneka, n'abatakwemera barakwemera,
kuko nibuka umunsi umwami yazamuka ku musozi wo kurabagirana baravuga ngo umucyo wabaye mwinshi kuri we ngo ararabagirana ngo n'imyenda ye yarushaga shelegi kwera ndasenga ngo mu maso hawe harabagirane kurusha shelegi ndasaba ngo umucyo w'iteka urasire kuri wowe ndasaba ngo ubwiza bw'imana bugurasireho niwumva umubare karindwi nyumva niwumva bibiri ivuga ngo umucyo w'iminsire bivuga ngo umwuzuro w'ubwiza bw'imana urakurasira niwumva umucyo w'iminsire ingwe warasiwe umuntu wafutwe inguma akomorwa vuga ngo ni umwuzuro w'ubwiza bw'imana uba umanutse ku muntu usanzwe niwo mucyo wajyanye esiteri kambere kigitegeko umwami akananirwa kugira ikindi avuga akamubaza ngo urasaba ikinyonyi guhe iyo umucyo wakujeho iyo umugabo yatahaga saa kenda z'ijoro ataha saa kumi n'ebyiri za nimugoroba ntabwo wanyumvishije iyo umucyo wikubye karindwi ubwiza abaguhunga bagushakaho ubucuti abatakwemera baba inshuti magara kubera ko umucyo w'imana aribwo bwiza bwayo aricyo gikundiro bihinduka umugabane w'ubuzima bwe ariko ndavugana n'umuntu uri muri aya materaniro ndavugana n'umuntu uri muri aya materaniro sinzi bavuga ibintu byumvikana Is it clear? Haba hari umuntu uri hano unyumva. Are you here? Niki gituma umwijima ubafata? What makes them be caught by darkness? Nuko witeka ratara fuka ibise. Because the Lord has not. Niki gituma batagukunda? Nuko witeka ratara fuka ibise. Because the Lord has not. Niki gituma batakwemera? Nuko witeka ratara fuka ibise. Nuko ibise bitarapfukwa. Ndetse imbuma zitaromorwa zitaravurwa. Ariko uyu mugoroba ndasenga Imana nkorera. Ikurebe ikwitegereje ifuka izo nguma ikuvura izo nguma ifuka ibyo bisebe ikomoza amavuta ya Elayo ushobora guhagura ku maguru yawe tugasenga n'Imana wahaguruka ntabwo twandika impapuro niko nabipanga iba wanabyanditse ufata izo mpapuro uvuga ngo aya mateka ndayaciye no iba hari umuntu wabifashe zamura amaboko imbere y'Imana hagira umuntu unzanira amavuta bring me the oil lembre de bos katayandara bababazen hagira umuntu